turambure za bibiliya zacu dusome amagambo tugiye kwigaho Yosua igice cya mbere turaza gusoma umurongo wa mbere tugeze kuwa gatatu mu gitabo cya Yosua igice cya mbere umurongo wa mbere tugeze kuwa gatatu reka dusome ubwo Mose umugaragu w'Uwiteka yari amaze gupfa Uwiteka abwira Yosua mwene Nuni umufasha wa Mose ati umugaragu wanje Mose yarapfuye none ubuhaguruka wambukane n'aba bantu bose ruriya ruzi rwa Yorodani muje mu gihugu mbahaye mwebwe Abisirayeli aho muzakandagira hose ndahabahaye kuko nabwiye Mose amena twongere dusome urwandiko rwa kabiri rwa Bikorinto tuze gusoma ibice bitanu umurongo wa karindwi urwandiko rwa kabiri rwa Bikorinto ni bice bitanu umurongo wa karindwi Bibiliya yavuze ngo kuko tuba tugenda tuyoborwa no kwizera tutayoborwa n'ibyo tureba amena aya magambo dusomye niyo tugiye kuganiraho mu mwanya utari bube munini kubwo kugira ngo dukoreshe umwanya neza ngiye kuganira hejuru yo kwizera tuvuge ngo amina ariko reka tubanze dushime Imana yaturinze twebwe twese aho twiriwe hatandukanye Imana yabikoze ihabwa icyubahiro ikindi reka dushimire itorero ubuyobozi abakristo bose muri rusange bateranira muri itorero abo tubanye muri aya materaniro turavuze ngo mwakoze Imana ibahe umugisha dushima kubw'ikaze ryanyu byiza tacyo twebwe twabahemba ku Imana yo mu ijuru niyo izabahemba Pawulo yigeze abyandikira abikorosayi arababwira ngo ibyo mukora byose muze mubikora mubikuye ku mutima neza ko muzagororerwa Imana rero mukorera ibaho umugisha kandi izabagororera asifiwe nanone duhaye mpore abantu babuze ababo nkuko babitubwiye tugeze aha by'ukuri dukomeje kubihanganisha ibi ni ibihe bibi bituriho ariko bizashira ariko kubwo ihumure ry'Imana turavuze ngo mwihangane kandi mukomere Imana nyiri ihumure ryose ikomeze kubahumuriza aya magambo niyo natekereje ko turi buganireho ndetse nejo aho nagiye mu ivugabutumwa nayabwirijeho kubera ko nasanze kwizera ari bimwe mu bintu by'ingenzi abakristo bakagombye kuba bafite amen kubera ko kwizera kuza korosha ibintu bigoye kubera kutizera ariko kwizera koroheje ibintu araho twigeze kuba twakuriye iyo mubyaro kubona umuriro kwari kubanza kujya gutoragura kujya gukomeza kwatsa muziko imyotsi umuriro ukaza kuboneka umuntu yagowe ariko ubu ngubu ni ugukanda gusa ni ugukanda ku buto rwari umuri twagaza tubona ruturuhije rukaba rubonetse mu buryo bwihuse turi kumwe kwizera ni nk'ibintu biri otomatiki bitworohereza uko tuvunitse kubera kutizera kwizera n'ubuzima n'uburyo bworohereza umukristo kubaho no kugera ku byo ashaka biciye mu nzira yoroshe amen ariko kandi ivuye ku mutima
wasobanukiwe cyane abakristo cyangwa se itorero cyangwa se abantu twese ukumubona turi mu rugendo cyangwa se turi mu rugendo kandi urugendo turimo ni urugendo rusaba kwizera tuvuge ngo amina asifiwe kandi ashaka kugira ngo niturangiza kumva iri somo ubwo buzima dutangire tubugenderemo tubupratike kuko bibiliya ntabwo ari amateka gusa kandi bibiliya ntabwo ari izinyuguti bibiliya ni ijambo ry'Imana rigomba guhindura ubuzima bw'abantu semeni amina Bibiliya igomba kuduhindura kandi ikaduhindura kubera iki kubera kumenya ko Bibiliya cyangwa se ijambo ry'Imana ari imbaraga z'abakristo abakristo rero turi mu rugendo kandi urugendo turimo ni urugendo rusha mu ijuru kandi runo rugendo ni urugendo rusaba kwizera abantu bose batagira kwizera muri bo ruzabagora ni nabo bazabananirwa ni nabo bazabasubira inyuma ni nabo bagira ubwoba ariko abantu bamenye neza ko kurushobora binyura mu bintu byitwa kwizera ruzaborohera cyane tuvuge ngo amina Isirayeli bava muri Egiputa bavuye muri Egiputa mu buryo bw'ibitangaza navuga kandi mu buryo bwo kwizera Uko Imana imaze kubwira Mose no kumuha amabwiriza y'ibyo bagomba gukora ari nabyo ari nacyo gikorwa cyabanjirije guhaguruka kwabo ni igikorwa cyo kwizera tuvuge ngo amina kuvuga ngo bumve ko amaraso y'umwa y'abana b'intama azabarinda akabarinda umurimbuzi ni ikintu kitumvikanye mu bwenge si intama nzima yaziritswe ku irembo ngo byibura irapfa gukanga n'umwanzi cyangwa se yapfa gukanga n'ushu ubyo ni ntama yishwe n'amaraso yayo gusa yaje agasigwa ku bihamambiro barabyizera urwo nicyo gikorwa cyabanjirije guhaguruka kwabo tuvuge ngo amina uko kwizera rero niko kwa bahagurukiyemo bahagurutse muri Egiputa bahagurukira mu mbaraga zo kwizera tuvuge ngo amina bwana siwe bahinzira yo mu butayu kandi ubwo butayu bagombaga kubushamo bafite kwizera muri bo bakayoborwa nuko kwizera rwari urugendo rw'iminsi 11 kuko inyigisho za Bibiliya zibivuga ariko barumazemo imyaka 40 tekereza urugendo rw'iminsi 11 ukarugenda imyaka 40 nukubera iki rwababanye rurerure gutyo icyababayeho bapfushije kwizera Imana tubabarire Bwana siwe iyo kwizera kumukristo kumushizemo ni ukuvuga ngo azatura mu buzima azagendera mu buzima bupfuye ndagira ngo duhembuke uyu mugoroba w'uyu munsi semeni amina Bwana siwe azatura mu buzima bupfuye azagendera mu buzima bupfuye azagendera mu buzima butabona Imana azagendera mu buzima azatura mu buzima butanze ibitangaza by'Imana kubera gufusha kwizera muri bo byatumye barindagirira mu butayu bw'urugendo rw'imyaka rw'iminsi 11 bamaramo imyaka 40 nagumye kubitekereza bimeze nk'indege yahagurutse itakaje ico bita rabsore mu rurimi rwacu cyangwa se rw'ikinyarwanda babyita idira mubimenya mwese ni kinyarwanda kimbitse ariko nico bitarabusore ndege itakaje rabusore iziyoba kandi zikora impanuka kuko ni iziyobora mu kirere nukuvuga ngo umukristo nawe agenda yoborwa no kwizera tuvuga ngo amina iyo kwizera gupfuye mu buzima bw'umukristo aza yoba inzira aza arindagira aza aca mu buzima bumugoye kubera gupfusha kwizera muri bo bagize imyaka myinshi mu butayu ndetse bigeze ubwo barimbukira muri ubwo butayu
bagenda bagwa muri ubwo butayu kubera ko bagutinzemo Bibiliya zitubwira ngo abantu bose bari gajeje imyaka 20 bahagurutse bayikwijije muri Egiputa bose barangirije mu butayu ukuye Kalebu na Yosuwa abo Bibiliya zivuga ngo bagira gundi mutima Semeni amina umutima bagiraga no mutima wo kwizera tuvuge ngo amina nimwibuka umunsi Mose yabatumanye nabandi bagaba 10 bose bari 12 abagabo babizerwa akabatuma kujya gutata igihugu bamaze kugera muri ico gihugu abagabo 10 bose bajanye nabo batari bafite kwizera kandi ndi bari batoye gusa kimari batoye ubugabo gusa bari batoye abagabo bene babagabo bavuga ari kishana muri buri muryango bintwari bizewe bo tumwe kintu bakagikora ariko babagabo 10 batari bafite kwizera bagarukanye amakuru y'incamugongo kandi bamenya ubukizengurukamo bageza nubwo bazana n'umwero w'ico gihugu ariko baravuga ngo nubwo twakizengurutsemo cyose tukazana n'uyu mwero mureba uko kimese nubwo twakibonye ari igihugu kimeze nk'igiti nk'igihugu cy'amata n'ubuki ariko abagabo twagisanzemo twabonaga tumeze kuri bo nk'inziki ngo kandi nabo niko batubonaga mwumve kutizera babonye umwanya wo kuganira babonye umwanya wo kuza bakabahagara uruhande bakabireshesheho bakareba ukuntu babasumba barabatasi ariko mwumve imvugo z'abantu batakaje kwizera ngo twabona ngo twari tumeze kuri bo nk'inzige nk'amahanzi ngo kandi nabo niko batubonaga mwumve ko abantu batakaje kwizera ariko karebo na Yesu wabagabo bari bafite kwizera tuvuge ngo amina Bwana siwe babwira bagenzi babo ngo baho babwira abantu amagambo y'urutse imitima barababwira ngo ico gihugu uko aba bagabo bakivuze niko kimese ariko twebwe twacitegereje tubona nta kintu kibakingira tuvuge ngo amina ahubwo bashishikariza abantu guhaguruka vuba barabwira ngo nimuhaguruke vuba ahubwo tugende tujye kugihindura kuko twabarebye tubona abo bantu nta kibakingira nta kikeze bafite na kimwe kandi tuzabarya nkuko abantu bazabarya umutsima mwumve kwizera ko kuza kuvuka tuvuge ngo amina umuntu ufite kwizera tacyaza atinya kwizera kuza kubona ijoro ryatinze gupfa kwizera kukabona rya joro rimeze nk'igitondo cy'umugisha kwizera kugira andi maso ibo baritegereje barenza amaso ubuhangange no gukomera kwa babantu ibo bama babona na abantu badafite ikibakingira na abagabo batari mu Imana tuvuge ngo amina bama bavuga ngo tuzahahindura kandi tuzabarya nka kurya abantu bazabarya iki imitsima muzi ukuntu umutsima utagira amahane umutsima uhawe nk'umwana w'umusore n'imboga nziza muza mubona ukuntu bawukungagiza aho yoshaka kuwuturuka niho yowuturuka umusore umwe baramunyoka ari umutsima nabi arabwiye ati si nta kibazo kirimo ndawumara komara mu ndiko ndawurya nabi se ndawusiga ndawumara mureke nk'uburyo uko nshaka ibo bamavuga ngo tuzabarya nk'uko abantu bazabarya imitsima niki cyatumye bari abagabo bavuga ariya amagambo n'ukwizera bari bafite muri bo tuvuge ngo amina Bwana siwe uru rugendo rusha mu ijuru rero ni urugendo rwo kwizera umuntu aza rugenda aryamye umuntu aza rugenda yicaye umuntu aza rugenda arwaye umuntu aza rugenda arimo serumu semeni amina umuntu akarugenda yaburaye ni urugendo umuntu azagenda uwo mwicaranye ntabimenye kuri ku rugendo ntiruzarukenerwa mu imihanda ntiruzarukenerwa mu imodokari tuvuge ngo amina ni urugendo ruzarukorerwa mu mitima kandi abakristo bizeye umwami Yesu bakarushobora tuvuge ngo amina nibwo rugendo abakristo bakwiriye kugenda bibiliya yatubwiye amina akantu gatoya iyo umukristo cyangwa umuntu atakigira kwizera muri we abatuye mu buzima bwapfuye iyo muri kiroho aba yarasitaye muri kiroho aba yarapfuye hariya muri Yosuwa bibiliya iratubwiye ngo Imana ibwira Yosuwa umugaragu wa Mose iramubwira ngo Mose umugaragu wanje ntakiriho
none haguruka wambukane buno bwoko runo ruzi rwa Yorodani ubajane mu gihugu nasezeranije basekuruza kuzabaha. Kandi Imana iramubwira ngo ahantu hose muzakandagiza ibirenge byanyu tuvuge ngo amina ndahabahaye. Amen. Irashaka kwivugana nabo kibari bahaguruka ariko irababwiye ngo ahantu muzakandagiza ibirenge. Amen. Bwana siwe umuntu kwa makandagira kama mava busiha neza umuntu akarenge neza iriya Mombasa ubwo ibiryo jambo aho uzakandagiza ibirenge ndahaguhaye. Bahagurutse bafite ijambo babwiwe n'Imana semeni amina kandi ribabwira ngo ahantu hose muzakandagiza ibirenge byanyu ahantu hose muzakandagira ndahabahaye. Bahabwa batari bahaguruka tuvuge ngo amina. Uyu mugoroba w'uyu munsi ndashaka kugira ngo ugireho ukandagiza ibirenge byawe. Amen. Bwana siwe titwavuze ku rugendo rw'abana b'Imana ari urugendo rwo kwizera kandi ku muntu aza rugenda yicaye reka nkubwire ucicaye ho ngaho tekereza ahantu ugiye ukandagiza ibirenge byawe tuvuge ngo amina. Niba ari mu byawe byanyazwe mu bibazo wahuye nabyo ugira ahantu ukandagiza ibirenge byawe niba ari iyo ndwara yakugoye uyu mugoroba w'uyu munsi uyikandagizemo ibirenge tuvuge ngo amina. Yo haleluya urebye Yorodani yari imeze nk'inzitizi ku banyesiraheli Imana iramubwiye ngo wambukane bano bantu bose nabasaza n'abakecuru wenda nibimuga nimba bari babifite niba bari banafite n'impumyi ubambukane bose Yorodani tuvuge ngo amina. Mo Yesuwa arabyizera tiyatekereje abazabogera tiyatekereje amato tiyatekereje ikindi kintu igusimana yari yamubwiye ngo uko bizagenda abatambyi bahetse isanduku y'Imana aribo bazagendera imbere aribo bazakandagizamo ibirenge bwa mbere iryo jwi yari yaryumvise araryizera yizera ibintu bidashoboka bidatekerezwa ko bizoshoboka kubwirwa gusanga ibirenge by'abantu nibyo bigomba kubanza muri Yorodani Yorodani yarangiza igatanga inzira Mose arabyizera ngo arangize abibwira Yosuwa nako arabyizera arangije abibwira abaturage bose abanyesiraheli bose arabibabwira barababwira ngo mwitegure ejo tuzambuka Yorodani tuvuge ngo amina. Kandi cyari giye Yorodani yari yaruziye amazi yararenze no ku nkombe tuvuge ngo amina. Amen. Imana yacu ntizikangwa ninzuzi zataye agati yarebye neza cyagiye nyenye Yorodani yuzuye yarenze inkombe kandi uruzi rwuzuye garuza rw'amarucuru mwinjima zo kwa rwiko izaya migira umwinjima amazi ameze nko muri cogi abarwa Imana imubwira ngo bwira abantu bitegure ejo bazambuka tuvuge ngo amina. Yosuwa umugaragu w'Imana wari ufite kwizera mu mutima wiwe arabyakira babibwira abantu bukeye abantu ngo barahaguruka Bibiliya yatubwira ngo bakandagije mu birenge byabo abatambyi ngo amazi yo haruguru ngo arihinda ngo isuka mu kadugudu kamwe kari karaho ngo yandi ngo aratemba ngo abantu ngo bumukira ngo ahumutse tuvuge ngo amina. Yorodani yaciwemo niki? Yorodani yaciwemo no kwizera tuvuge ngo amina. Ntabwo Yorodani yaciwemo n'ibirenge ibirenge byabaye ikimenyetso cy'abantu bizeye Yorodani yaciwemo no kwizera. Reka nkubwire imbere yawe hagati yawe n'umugisha wawe hagati yawe n'amasezerano yawe hagati yawe n'umwuzuro wawe hari inzitizi zimeze nka Yorodani ariko nta kindi gishobora gukura Yorodani imbere yawe kugira ngo wambuke ugere mu masezerano yawe no kwizera tuvuge ngo amina. Yo haleluya iyo mugoroba mureke dukandagire muri za Yorodani bimeze nka za Yorodani byatumye tutambuka ngo tugere mu masezerano yacu kugira ngo tugere mu masezerano yacu tuvuge ngo amina. Hariya mwene data koze kuri Yeriko Yeriko yari umudugudu ukomeye kandi yari umudugudu wubakishije amabuye Yeriko yari irinzwe cyane ndetse Yosuwa yatekerezaga ko Yeriko izamugora kubera iyo mpamvu yateguraga ingabo nyinshi kuzatera Yeriko ariko Imana ngo irangize ibwira Yosuwa iramubwira ngo uburyo Yeriko muzoyirwanamo nukwizenguruka gusa asifiwe. Amen. Nukuzenguruka gusa
kandi rababwiye ngo muzazenguruka mucecetse muzenguruke iminsi irindwi umunsi wanyuma ari wo karindwi muzagire inshuro zingahe zirindwi muzabone kuvuza iki akamu nibwo yerekwe izagira gute izariduka ngo abe mu gitondo abantu baragenda bazenguruka yariko bacecetse semeni amina reka nkubwire intambara zawe ibibazo ufite ugomba kubizenguruka ucecetse abantu bari mu kuhura n'intambara bananirwa kugwana intambara bagatangira gusakusa bagatangira kuvuza induru no kuvuga ngo kubera ibibazo byose kudashakwa biza biva hangaha abandi bakavuga ngo kubera amadosiye ngo byatewe n'izi mpamvu abandi bakagenda bavuga ibindi ugasanga n'inkuru ziri mu muhana ariko bo bahawe amabwiriza yo kuvuga ngo bazagende gusa bazarwana iyo ntambara bacecetse kandi bagende gusa bazenguruke abagabo bafite kwizera bazenguruka yariko umunsi wa mbere barataha umunsi wa kabiri barazenguruka barataha bageze iminsi irindwi batari itotomba batarasakuza umunsi wa nyuma yari kugira gute irareduka semeni amina umuntu wese bibiri avuga ngo yama yinjirira imbere yiwe kubera iki kubera kwizera yo haleluya hari abagabo bizeye Aburahamu yizeye Imana nagumya gutekereza ku magambo ya Aburahamu yizera Imana Imana ubwo yari imaze kumusanga mu gihugu cyabo muri uri y'Abakarudayi cyari igihugu giteje imbere cy'iterambere rikomeye cyari igihugu gifite ubukire ariko Imana iramubwira ngo Aburahamu va muri iki gihugu cyo mu gihugu nzakwereka Aburahamu ahaguruka ameze nk'umuntu utazi yari kandi ntaho yari yabwiwe ameze nk'umuntu wangazwe ariko kubera ko yari yumvise Imana ivuga arabyizera Aburahamu arahaguruka semeni amina Bwana siwe ahaguruka mu kwizera ukundi kwizera guteye ubwoba kwa Aburahamu nagusanze ni mu gihe Imana yamubwiye ngo Aburahamu ndashaka kuntambira umwana wawe Isaka kandi Aburahamu yaragize imyaka myinshi cyangwa se igihe cyinshi kirekire azatambira Imana ibitambo ariko bukeye Imana ishaka kugerageza kwizera kwiwe Imana iramubwira ngo gitambo ushaka nonoho ndashaka kuntambira Isaka kandi yamubwiye ngo untambire umwana wawe w'ikinege Isaka semeni amina Aburahamu ngo amaze kubwirwa iryo jambo aryakira afata Isaka n'abagaragu be abashira ku nzira atabibwiye umugore aragenda ageza nubwo asiga abagaragu be kugeza ku misozi Imana ari yamubwiye ashitse Aburahamu ngo afata Isaka amaze ngo kumufata amushira ku gicaniro ngo aramuhambira ngo azamuye inkota kugira ngo amusogote Imana iramubwiye ngo Aburahamu tugira icyo twara umwana wawe twamaze kumenya kudukunda semeni amina kuko Aburahamu ngo yari yizeye ko Imana ngo ishobora kumumugarurira kuzutse kandi hari hatarabaho kuzuka kw'abantu kubwirizwa hejuru ibijyanye n'umuzuko byari bitarabwirizwa ariko Aburahamu kubera kwizera yamabona hazabaho umuzuko kandi yamasobanukirwa neza ko Isaka agomba kumugarurirwa ameze nk'uzutse Imana ngo irebe kwizera kwa Aburahamu semeni amina ibwira Aburahamu iramubwira ngo uhindukire urebe inyuma imfizi y'intama ifashwe mu migozi aba ariyo utambira utamba mu cyimbo cya Isaka semeni amina Bwana siwe tekereza Aburahamu amanutse atashe na Isaka batashe bazamu yamujanye atavuze yabihishe Isaka yabihisha umugore abihisha n'abagarago ariko bamanutse nimuko mwumva mu inkuru nziza ayo makuru barayavuze bavuga Imana ya Israheli bavuga Imana izikora ibitangaza bavuga Imana izayigaragaza no ku munota wa nyuma icyo dusabwa bene data turasabwa kwizera semeni amina yo haleluya hariya twasomye mu rwandiko rwa kabiri rwa Bikorinto bibiliya yatubwiye ngo kuko tuba tugenda tuyoborwa no kwizera tutayoborwa n'ibyo tureba none nimutekereze umuntu afite ubwenge Imana yamuremanye ubwenge afite gutekereza ariko noneho bibiliya yo kiratubwira ngo tuyoborwe n'ibyo tutareba tuvuge ngo amina Bwana siwe wize amashuri warayarangije uzi siyansi uzi ibintu bifatika ariko kurabwirirwa ijambo ry'Imana ko tuba ngo tuyoborwa no kuko tuba tugenda tuyoborwa no kwizera ngo tutayoborwa n'ibyo tureba mu yandi magambo ni uko utayoborwa n'ibyo tureba bifatika umunyabwenge wese yushingiraho tukemera tukayoborwa no kwizera bimeze ngo kwizera ngo ko kuba impumyi tuvuge ngo amina
nguko kwizera tuvuge ngo amina yo haleluya nuko uvuga ngo ibyo duhura nabyo muri ubu buzima bwa gikristo nibyo igihe gito kandi nibyo ntibirama niyo mpamvu tutakwiriye kubihangaho amaso kuko kubihangaho amaso cyane nibyo biza biducogosa amen ibyo duhura nabyo ingorane duhura nazo ibibazo bigaragara tugenda duhura nabyo nibyigiye gito kandi nubwo bimeze uko bimeze nibitazarama ariko ibitagaragarira amaso y'umubiri nubwo bitaboneka biriho kandi nibyo byiteka ryose niyo mpamvu abakristo badakwiriye guhora bahanga amaso ibibazo guhora duhanga amaso ibibazo n'ingorane biza bidutera gucongora muri uru rugendo ariko umukristo azayoborwa no kwizera ntazayoborwa n'ibyo areba yo haleluya ibyo tureba nibyo biza biduca intege kandi birahari birafatika biragaragara birahari ariko ibyo sibyo kwire kutuyobora tugomba kuyoborwa no kwizera isonye bibiliya usangamwe abagabo benshi bizeye imana uhera yabo mu isezerano rya kera barya ne data bakozeho bari barizeye imana wagera no mu isezerano nusha bibiliya yuzuye abagabo bizeye imana tekereza petero na yohana wa munsi bageze kuri rusengero aho basanze kiriya kirema yabikozeho babwira kirema barakibwira ngo udutumbire uturebe ifeza n'izahabu ntabyo dufite ariko icyo dufite nicyo tugiye kuguha semeni ya mina icyo bari bafite ni iki ni ukwizera muri bo baramubwira ngo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti agura kugende ngo muri uyu mwanya ngo arabambaduka Petero ngo amufata mu kuboko ngo aramuhagurutsa binjirana mu rusengero yiterera hejuru ashima Imana yo haleluya yo haleluya ibyo nibyo bitaramo bikenewe ayo niyo materaniro akenewe na materaniro arimo abagabo n'abagore buzuye kwizera bizeye Imana bamaze kwiringira Imana uko kwizera kuza kutumara ubwoba mu buzima tuvuge ngo amina umugabo witwa Dawudi Zaburi ya 27 umurongo wa 3 yahavuze amagambo meza cyane yaravuze ngo naho ingabo zabambira amahema kuntera kundwanya naho ingabo zabambira amahema kuntera sizantinya ngo nubwo naba no mu ntambara hagati sinzakuka umutima umukristo akwiriye kuba ari umuntu udatinya ari umuntu udakurwa umutima n'ibyo areba kubera ko dufite Imana Imana izayumva gusenga kwacu Imana izayumva kwinginga kwacu Imana nk'inshuti yacu ya bugufi ubuzima tubayemo tukwiriye kuba mu buzima bwuzuye kwizera yo haleluya amen bwana siwe ubundi ureba ubuzima satani ni igitangaza soza satani aza kurekera mu ikanisa ariko akakutwara ikintu cy'ingenzi satani ni umujura wogera mu wawe ntakenere kwiba ibintu byose agatwara gusa ikintu kimwe cy'ingenzi abajura bo basanzwe azayinjira mu nzu akazara agatwara ikirato kimwe agasiga icyacu akazatwara n'isafuriya abe nifite imbyiro ntiyoyisiga akaza kurura amashuka n'ibirengeti ndetse rimwe na rimwe bigatuma akaba ari byo bituma banamufata kubera ukuntu yasakumye akagenda bita no mu nzira bwacya mu gitondo mugaza mugenda mukurikira twakarato kamwe kataka n'akagakombe kamwe kacitse kuri icumu mukarwa neza icyanyuma muza mugisanga mu muryango yasakumye ni satani umujura w'isi abajura b'isi niko bazabiba ariko satani wiyaje aza gutwara ikintu cy'ingenzi akakurekera mu materaniro azi ko yamaze kukwangiriza Imana tubabarire Waheburayo igice cya 11 umurongo wa 6 haravuga ngo ntibishoboka kutizera yanezeza iki Imana tuvuge ngo amina umuntu utizera ntashobora kunezeza Imana umukristo wakijijwe akamenya Imana tugomba kwizera Imana kubera ko twatakaje kwizera
twafashe intege nke zacu tuzigira intege nke z'Imana. Ndagira ngo tuhumve neza. Semeni amina. Tuzadufata intege nke zacu tukagizigira intege nke ziki z'Imana. Niyo mpamvu basiye bakuzanira nk'umurwayi kumisengera ukamuha transfer ukamubwira ngo mujane ngo kwikanisa ajye kwa runaka ngo niba azasengera abarwayi. Kandi umurwayi bamuzanye kwikanisa nkaha ariko bakamamuhereza hano ntibiraba ariko bakamamuhereza transfer ati kwikanisa ajye kwa runaka niba azasengera abarwayi. Murumva kutizera. Intege nke zacu twazigize intege nke z'Imana. Hari ibyo tudashoboye twumva ko n'Imana itabishoboye. Ariko ntituzi ko ari Imana ishobora byose. Tuvuge ngo amina. Yo haleluya. Gukiza ibicurane ku Mana nico kimwe nuko ikiza kanseri. Kandi ntibisaba imbaraga zo guhaguruka. Nawe Imana yitije muri iyi minsi nk'umukozi wayo. Ntibigusaba kwitakuma cyane no kubira ibyuya. Nuko uvuga ijambo rimwe gusa mu kwizera. Tuvuge ngo amina. Bwana siwe. Yesu yakadava ngo daimoni umurimo muvemo. Urashaka gukira humuka. Asifiwe. Ba Petero bakohereza ibitambara bigakora ibitangaza. Igicucu cyabo gusa cyanyura mu barwayi. Abarwayi bagakira. Kurya ni iki cyatumaga bibaho. Nta wundi mwihariko wabo. Bari bafite kwizera muri bo. Yo haleluya. Ubu butayo nitutagira kwizera tuzabugwamo. Ariko izatuma tuburangiza neza nuko tugira kwizera muri twebwe. Umukristo agomba kugira kwizera. Kandi umukristo ufite kwizera muri we taza yatura amagambo y'ufandege. Muri we gusa, muri we habamo ijambo rimwe gusa ryihumuri. Tagira indimi zibiri mu kanwa kiwe. Azavuga gusa amagambo ahumuriza imitima y'abantu. Taza abwira abantu ngo biracitse. Umukristo ufite kwizera. Tuvuge ngo amina. Bwana siwe. Umukristo kujya muzamubona turya tukima abandi nuko utagira kwizera. Kwamuvuga ngo tudufaranga no dusangira n'undi muntu ejo twobwirirwa nuko utagira kwizera. Turi kumwe. Bwana siwe. Kutagira kwizera ni igitangaza. Bibiliya itubwira uriya mugabo umwami yegamiraga igihe ingabo za Siriya zari zaragose i Samariya. Umugabo umusiyerisa ahanura avuga hejuru yo gutabarwa kw'Abisamariya mu gihe bari batangiye kurya amahurungure y'inuma no kurya ibitwe ibihanga by'indogo bizitazaziribwa batangiye no kurya n'abana igihe ingabo za Siriya zari zaragose Samariya. Ngo bamaze guhamagara Elisa yamavuga ngo ejo nk'iki gihe ku irembo ry'i Samariya indengo ifu y'ingezi ngo izabiri kwigurwa shekeli imwe n'imwe n'izibiri ebyiri izabiri kugwa shekeli ebyiri. Wa mugabo yamareba Elisa yamamubwira ngo ariko wa mugabo we Imana nuko yokingura amadirisha y'ijuru bene ibyo uvuze byobaho. Umva umugabo utafite kwizera. Elisa yamamubwira ngo uzabirebesha amaso y'umubiri ariko wowe ntuzobiryaho ngo buce abari we bashira muri depo. Bimaze kwinjira bamushira muri depo yakandaganwa gusa n'abagore bashonje n'abagabo bashonje bari bagiranye iminsi inzara bariko baje gusahuranwa ibyo kurya. Bamye bamwuriraho baramukandagira umugabo arapfa. Yazize kubigira gute? Yazize kutizera. Tuvuge ngo amina. Bwana siwe. Ifu nihenda, umuceri nuhenda, zuvuga ngo tuzarya. Ntukazubuze abana apeti ngo babwire ngo ibyo kurya byahenze. Ababyeyi tuvuge ngo amina. Bwana siwe. Duhima na cyubahiro. Amen. Ari ukuntu gucya muza muca abana intege umugabo uriga nk'umuceri wa nyuma umwana arariye arahaze bishimye nk'abo bakunda abana bakunda guhunjura agiye nko kuryama yishime garare neza yariye kamubwiye ngo mwabana mwe ngo uyu niwe wa nyuma ngo umuceri ngo muwusezere. Ntimuza mwumva abadamu babivuga ngo umuceri ngo uyu niwe wa nyuma ngo muwusezere ngo wanahenze ngo ugende ngo mumenyere kawunga. Izo ni imvugo zo kutwizera. Umuceri nuhenda mu maduka uzawinjira mu iduka ubwire rya wa muceri ubwiye ngo tuzokurya. Tuvuge ngo amina. Bwana siwe. Amina. Tuhimana cyubahiro.
Amen. Nuzogera hariya hakurya General Madenge muzamubona ukuntu azahagora. Ako munsi umwe harangoye uzu muntu w'umugabo kuzinduka ugiye ahantu ukagaruka utahageze. Kamwirwa ku murongo gucya. Nageze ucya nka saa 12. Papa saa 11 ntarinjira. Ngombe yo namambwira umugore ngo sinzongera kuhakandagira. Ugende usugurike ni sinobikora. Kandi nyinyu seriti biraguma bigenda uko nyine nama mpare sindashira kujya kuri uwo murongo warangoshye tumudabana ku ndu wagoye nuhagera General Madenge bona siwe uzohagere mu kwizera ugira ijambo uvuga uvuge ngo General Madenge ndakurambiwe kurya ko nababwira mu gaseka reka mbabwira ibintu byose biza bipfira mu bitekerereze no mu byo twamaze kwemera ti twamenye imana y'inyantege nke yanku ko batubwiye twamenye imana y'inyembaraga twamenye imana ifite ubushobozi bwo guhindura twamenye imana igirizwe iriza ryumvikana ahantu hose tekereza wa munsi Yesu mu kwizera abwira inyanja wa nyanja wececekana we wa muraba we tuza uwo mwanya ngo biratuza abigishwa bahoranaga nawe basangiraga nawe abo yaragize iminsi agaburira uwo munsi baramutangarira baravuga ngo se uyu muntu ni muntu ki ninyanja nayo semeni amena izimumvira hari ijambo uzuvuga mu kwizera rikareme ibintu tuvuge ngo amina Yesu uhagaze mu kwizera aravuga ngo wamusozi we zose zantambara zatugoye wa aravuga ngo wazubawe hagarara nawe wakweziwe hagarara bibiri zivuga ngo nta wundi munsi wigeze ugira amasaha menshi ku munsi wa Yesu yarahagaze mu kwizera tuvuge ngo amina hari byo tugomba guhagarika mu izina rya Yesu mu kwizera amina amen uko turuhijwe no kutizera ariko munsi twagize kwizera ubuzima buzahinduka mu gusoza bene data bibiliya yatubwiye ngo aho muzakandagira hose ndahabahaye tangira ukandagire ahantu henshi ahantu wakugoye hakandagire mu kwizera tuvuge ngo amina umunsi umwe Isiraheli mu butayu ubwo kuga Isiraheli basabye Mose inyama kandi tekereza gusabwa inyama mu butayu ta batware yari hari ta soko y'inyama yari hari ariko ngo bama bafatwa na merwe kandi umuhana wose inkambi yose amerwe ngo yama abafata kandi ngo abimanya ngo yamerwe yari yavuye mu banyamahanga nibo bazanye uwo mwuka mubi ngo bamari wamufata n'abanyesiraheli kandi ngo baje kwaka inyama ntibazaka kwa butaratibu umuntu akazamahagarara mu irembo ry'ihema mu muryango w'ihema rye umugore n'abana n'umugabo bose bakaba barira ngo inyama tekereza inkambi yose yarize ngo inyama noneho Mose biramutangaza ngo arababara avuga ati ubwoko ntibushobotse muri iyi nkambi muri ubu butayu ko baranaka inyama ngo zikurehe Imana yamize isanga Mose yamwe yose Mose niki guteye kwibaza ibyo ngibyo utekereza ko amaboko yanje ari magufi genda ubabwire ngo ejo bazorya inyama kandi ngo bazihake ariko kubera ko bazatse nabi Imana izibahera mu buti barazirya umugore n'umugabo akarya inyama n'abana bose bakanarwa kwigarura bose zitangira kubaca mu mazuru tekereza inzu yose urugo rwose rwatuze ubwangati kibasabye inyama ngo bavuge ati dukeneye imboga bazisabye bimeze ko kugerageza imana nayo irababara ariko irazibaha ariko nshatse kubabwira rya jambo yabwiye Mose ngo utekereza ko amaboko yanje ari magufi kubera kutizera tituzatumenya ko Imana yodutunga kubera kutizera tuzatuma tukareba aho dutuye hajya dutuye tukabona ntaho two tabyo dutunga bihari ariko tukibagiza ko kwizera ari ukuboko kugira umumaro wo gukurura ibisubizo bivuye ku Mana amen mureke twizera Imana tugendere mu buzima bwizeye tube abakristo n'abagabo n'abagore bizeye Imana tuvuge ngo amina nitubara kwizera Imana izakora ibitangaza hagati muri twebwe asifiwe amen ariko muzi ndonde y'umudamu utagira kwizera azayamagira ukindonde gutya abagabo iyo byananiranye bo baza barakara bakicecekera
bakaguma nabo gafata n'indi myanzuro ihubutse iyo byananiranye ariko abagore bo bazabagira indondi